reka twongere tubashimire uburyo mukomeje gukurikirana ibyigisho byubaka imiryango yacu, ibyigisho byubaka ndetse n'abaturanyi bacu. Reka twishimane cyane rero kubwo izi mpanuro, izi mbuguro tugiye kumvira hamwe zikomeza kubaka imiryango yacu. Abantu bamwe ntabwo bakunze kumenya ko umuryango ugeze ahantu harindimuka, ntabwo abantu benshi bakunze kumenya ko umuryango utangiye kujegajega, ntabwo abantu benshi bakunze kumenya ko Satani yinjiriye umuryango. Mbese abantu benshi bazi ngo iyo umuntu ari mu muryango birahagije, iyo umuntu ari kumwe n'uwo bashakanye, ari kumwe n'abana be, abazi ko ibyo bintu bihagije. Oya, ntabwo biba bihagije. Hari utundi tuntu witeka Imana agiye dushiriraho tugomba kugenda tujanirana natwo kugira ngo dukomeze tubungabunge ndetse tunasigasire imiryango yacu. Tugiye kuganira rero, nitwa Bagirinshuti Pierre. Haleluya. Tugiye kuganira icyigisho gitoya kiri buze kudufasha. Reka dushime Imana yo idutisha aka kanya rero kugira ngo twongere twisagarure imiryango yacu, twongere tuyibane mu bwenge ndetse n'amakenga, hanyuma irusheho ndetse no gukomera. Tugiye gukoresha rero isomo ribanziriza icyigisho cyacu kugira ngo ducumve neza. Kubanza n'isomo, ariko na mbere y'isomo tugiye kubanza n'isengesho. Reka tubanze isengesho rero kugira ngo turambure ibyanditswe byera. Data wa twese, Imana yacu, waremye umuntu ku munsi wa gatandatu, umuha ubwenge, umuha n'ubuhanga. Burya niyo mpamvu n'umugaragu Salomo yabisabye, nuko yari azi ko ubifite kandi ubitanga, nuko yari yararebye na mbere akabona hari abo wabihaye. Reka rero natwe uduha ubwenge n'ubuhanga bubanzirizwa n'amakenga kugira ngo tuje twirinda ibyo nawe wirinda, cyane cyane bikorerwa mu miryango yacu. Ngaho duha ubwenge n'ubuhanga bwo kugira ngo tumenye ibyo ushaka, mu izina ryiza rya Yesu Kristo, amen. Tugiye kuganira rero ku isomo ryiza, isomo ridufasha kwinjira mu cyigisho neza kugira ngo tubyumve neza. Tugiye kuja mu gitabo cy'imigani. Igitabo cy'imigani koko ni imigani, kandi tuzi ko umugani ugana kariho. Ni imigani igice cya 18, umurongo imigani 18 umurongo wa 15. Twiyumvire neza ukuntu tugiye kwinjira mu cyigisho neza duhere kuri uyu mugani. 18:15 haravuga ngo umutima w'umunyamakenga uronka kumenya, kandi ugutwi k'umunyabwenge nicyo gushaka. Umutima w'umunyamakenga uronka kumenya, kandi ugutwi k'umunyabwenge nicyo gushaka. Akenshi iyo ibyanditswe bivuga ngo umutima, abantu bakunze kwitiranya n'uyu mutima uyu nguyu uzamura ukanamanura amaraso mu mubiri. Ariko umutima, ibyanditswe igihe cyinshi byagendaga byerekeza ku buryo intekerezo zikora, intekerezo z'umuntu uko zimeze. Umutima w'umunyamakenga uronka kumenya, kandi ugutwi k'umunyabwenge nicyo gushaka. Kuko n'umuntu ufite umutima ugira amakenga, ntabwo hano bavuze ngo ikintu cyose kibaye cyangwa gikozwe tuje tukigiraho amakenga. Hari ibyo rwose bikorwa ukabona bihuje no gushaka kw'Imana, hari ibyo rwose ubona bikorwa ukabona n'ukuri nyako, ntabwo bisaba amakenga. Hari n'ibyo ubona ukabona ni bibi, hari ibikorwa ibivuga ukabona rwose ni bibi, bidasaba kubanza ngo none si. Ahantu dushaka kunyura rero, hari ibyiza bidasaba gushidikanya, hari n'ibibi
bisaba kwangwa. Ahantu tugiye kunyuramo hagati, cyajya ubona ikintu ukabona utari kukibona neza, ukabona ntaho wagishyira mu muryango, ukabona ntabwo, ukabona kiriya kintu. Tugiye kureba rero, tugiye kunyura muri iyo nzira, turebe bya bintu bitabonwa neza mu muryango, nyamara biba bifite uruhande binaherereyemo, kuko nubwo turi kubigira gutyo tukabigenekereza, ariko byo biba byamaze gufata inzira mbi cyangwa se inzira nziza. Ariko tugiye kureba bya bindi bitagaragara cyane, kuko ibyihisha cyane ni ibinyura mu nzira mbi, kugira ngo twumve amakenga yacu tuje aba afite ishingiro, kumenya kwacu kuje kumenya kuzi ibintu bifatika. Niyo mpamvu rero tukuyanya imitima yacu yongera ikanguke, igira amakenga, isobanukirwe neza, hanyuma amatwi yacu ni ikintu kiza kiravuga, kije kirumvikana neza. Izina ry'Imana rero rihabwe icyubahiro. Tugiye kureba rero ibintu bigera mu 10, ibintu bigera mu 10 bibanziriza isenyuka ry'umuryango. Ibintu 10 bibanziriza isenyuka ry'umuryango, ariko abantu benshi bakaba babihengeka, bakabivuga bitonze, bakabikora bitonze, bakabireba bitonze, ariko byo bifite ingufu zo gusenya umuryango. Ariko numara kubibona wa mubyeyi we, numara kubibona wa mugabo we, wirinde kugira ngo uhite uvuga ngo urugo rwanjye rwasenyutse. Ni ibimenyetso bigaragaza ko umuryango wawe ugiye kuja mu manegeka. Ni ibimenyetso bigaragaza ko umuryango wawe ugiye gusenyuka. Ntabwo ari ibimenyetso bivuga ngo umuryango wasenyutse, ni ibikubwira ngo umuryango wawe urasenyutse cyangwa se ugiye gusenyuka muri ubwo buryo. Tugiye kwifashisha rero igitabo cy'umuhanga, nanjye ndamukunda cyane, nane cya gitabo twibanzeho cyane, cyitwa Itinéraire du couple, une relation harmonieuse et durable, cyangwa se urugendo rw'abashakanye n'umubano unejeje kandi usobanutse. Cyanditswe n'umuhanga witwa Dr. Juliana Mergosa na Dr. Annette Di Mergosa, nibo banditse iki gitabo. Noneho batugezaho izi mpanuro ziboneka kuri page ya 34, aho batubwiramo ibintu bigera ku 10 ngo ni signe précurseur de la violence. Ni ibimenyetso ngo 10 tugiye kureba hano munsi bigaragaza ko umuryango ugiye gusenyuka, kugiye kujegajega, kugiye mu manegeka. Ikimenyetso cya mbere tugiye kureba ni ikimenyetso kivuga ngo consommation régulière de boissons alcoolisées. Umugabo mwashingiranywe yitwa murokore, umugore mwashingiranywe yitwa diakoni. Mushingiranwa umugabo cyangwa umugore umwe bamwitaga mubwiriza, yemwe harabona abo bitaga ngo ukabona bamwise ngo ni mudive. Mushingiranwa rwose kuba ari imico myiza yagiraga cyangwa yifuzaga kugira ngo umuntu akunde mubane. Hari aho bamwitaga ngo murokore, ahandi ukumva bamwise ngo ni shehe, abandi rwose ngo ni ntama w'Imana, abandi ari amazina menshi agenda agaragaza ko umuntu rwose yakiriye ibintu by'agakiza. Ariko Mergosa na Julian baravuga bati niba usanze umugore ugasanga afite utwo tuzina tw'imigereka, hanyuma kumva atangiye kuja atura umubi w'inzoga, kubona ijisho ritangiye gutukura kubera inzoga, ukabona yaganye mu nzira y'abanywi, y'abantu bakunda inzoga. Kandi mushingiranwa mwari abakirisitu, hariho n'abashingiranwa rwose basanzwe bazinywa ibintu nk'ibyo. Hano ndi kuvuga mwari musanzwe muri abakirisitu, nubwo hose atari byiza. Iki ngo ni ikimenyetso wa mugabo we, iki ngo ni ikimenyetso wa mugore we, urugo rwawe rutangiye gutanga ikimenyetso ko ugeze cyangwa se rugiye gutangira amanegeka.
ikimenyetso cya kabiri cyerekana ko urugo rwawe rugiye kuzamo amahane, rugiye gusenyuka, ariko rutari rwasenyuka, amahane atari yaza, ngo n'igihe umugabo nangwa umugore atangira kurekuza inshingano. Yabwiraga umwana ngo atashe wakerewe, yabwiraga umwana ngo kuraje, yafashaga umwana imikoro mwarimu yamuhaye, yakundaga kwita ku matungo, kuyazitura, kujya kuyashakira ubwatsi. Waje kubona ukabona bigeze saa moya saa mbiri amatungo akiri mu kibara, ukabona haciyemo iminsi ibiri atabajije umwana ngo mwarimu yabahaye uwe mukoro, ariko yari asanzwe abikora. Icyo gihe uzamenye ko ari ikimenyetso cya kabiri kivuga ngo urugo rugiye gusenyuka, ngo ruzaba rugeze nko mu manegeka. Ikindi kintu cya gatatu Marigosa yavuzeho kigaragaza ko urugo rugiye kugera mu manegeka, amagambo akomeretse. Umugore akavuga ati wa mugabo we, mutware wanjye, buno dusigaye ntibagikoresha ngo mutware nubwo aricyo Bibiliya yemera. Kubona umugore aravuze ati rwose papa kana ko mwiririje byagenze bite? Ukumva umugabo ati uranshinzwe? Papa kana ko mwiririje uyu munsi hari mwiriwe byabaye buhoro, ngo kubona hari icyo nabaye? Umugabo ati mbe mama kana, noneho uyu munsi ko twariye dukerewe bimeze gute? Ngo icy'ingenzi si ukurya. Mbe mama kana, ku mwana bigeze igihe iki n'iki, wabaga bamukarabije, none uyu munsi hari baza mwagize imirimo myinshi, ngo wakabimenye. Ukumva ijambo rifite igisubizo kiri kwinjira. Uzamenye ko hari ikimenyetso kivuga ngo urugo rwawe rwinjiriwe. Kandi niba kwinjirirwa, abantu mubazana inyuma, ahubwo muvuze ko rwatangiye kwinjirirwa na Satani utari wagaragara neza. Ikindi kintu cya kane Marigosa yavuze kigaragaza urugo rugeze mu manegeka ni ikivuga ngo ukabona umugabo cyangwa umugore ari kureba, noneho ukagira ngo ari kurebesha bya byuma by'abazungu birebaga bikamera nk'ibitoboye. Ukabona ngo ari kureba, sinzi hari ikinyarwanda gikunze gukoreshwa, ariko sinzi niba abandi benshi bashobora kucyumva nko gutukana. Ukabona umugabo ari kurebuzwa, ukabona umugore ari kurebuzwa. Hano mu ndimi z'amahanga baravuze ngo, kugira ngo byumvikane wenda kumva n'uru rurimi, ngo volonté de contrôler tout ce que l'autre doit faire, doit dire, doit acheter, etc. Ukabona umugabo n'urugero kuri no ngingo ari kureba utuntu none utari n'utwo kureba, ari kureba agashaka no kureba n'utu turabonywe. None se ko wakoze iki kutakoze iki? Kandi naho yagereje yahageze yatagangaye. None se ko wagiye kwa kana ukavuga gutya kutavuze nibi. Kandi n'ibyo yavuze kwari gushima Imana, wenda nabyo bivuze mu gihe kitoroshe. None se ko waguze ibi, ko waguze izi inyanya 5 n'ijana, kubera iki 100 byagura inyanya 5 gusa? Ntabwo kubera ko utaguze 5 ngo warangiza wongere ugure n'ubunyobwa bwa 50. Ukabona ari gushaka akantu kari kwinjira mu bintu birenze uko byakozwe. Iki ni ikimenyetso kigaragaza ko wa mugabo we
wa mugore we urwo rugiye mu manegeka. Icya gatanu ni ikivuga ngo kubona umugabo nangwa umugore ntabwo ari kugaragaza, ntabwo ari gukunda kwegera umugabo, ntari gukunda kwegera umugore mu byarimo, cyangwa se umugore ngo yegere umugabo mu byarimo, ukabona ari gushaka umwitazi akamubwira ati wamperekeza hano, genda ndaje. Ibi bintu twabivuga gute? Bivuga uko ubishaka. Ibi bintu waba bari kubikora gute? Uko wabikoze nuko. Ahantu twazagera nayo uzaje nanjye nimbona kanya nzajayo. Ukabona umuntu ari kuja ritaza undi muri buri kantu. Ye bishobora kuba inshuro imwe, inshuro ya kabiri. Ariko iyo bibaye gutyo ukabona buri kantu ari kuja ritazanya kwitazanya, ikimenyetso ko urwo rugeze mu giye kuja mu manegeka, cyangwa ko rugiye kugira ute gusenyu, cyangwa se ko rugiye kugira ute kuzana amahane. Icya gatandatu mubana, mushingiranwa, muteretana, harimo za fiyansaye n'ibiki, wabonaga imico y'umugabo, wabonaga imico y'umugore, ukabona irasobanutse cyangwa ukabona irafatika, cyangwa ukabona wayihanganira. Ikintu kizakubwira ko urugo rugiye kuja mu manegeka ku byerekeranye n'imico nuko uzaje uja kubona koza akantu ukabona karagutunguye, ukabona kandi akoze avuze ukumva kabaye gashasha. Burya abantu bari muri fiyansaye, abantu bateretana, ibyinshi barabivuga, amarangamutima yose aba yafungutse, ariko ukaja kubona murabanye ukabona akantu karagutunguye. Papa kana niwe uvuze gutya, mama kana iki kintu niwe ukivuze, niwe ukitaterereje, ukumva biri kuja biri gutungura mu mvugo, mu mikorere. Amanegeka urugo ruzaba ruri kwerekezamo, amanegeka cyangwa n'ikimenyetso kivuga ngo rugiye, ntabwo ari rugiye gusenyuka. Icya karindwi gusaba imbabazi bya hato na hato by'udukosa tudakosobanutse. Kwibukiriza udukosa twagiye turatambuka mu bihe byashize. Ukabona mbese gusaba imbabazi biri guteganya ko n'utundi dukosa twakurikiraho, ubwo witegura kutumubabarira, ukabona ari guteganya utuntu twuramubabariraho. Ikimenyetso cy'uko urugo rugiye kuja mu manegeka. Icya munani cyo ni ikintu cyo kirakizwi n'abari bose, ntogisaba wa mugabo niwa w'umunyamigani ngo umunyamakenga ngo yabonye ikibi kije ngo arakikinga. Iki cyo ni ikimenyetso gifatika aba mu bubaha Imana ndetse no mu gipagani, handa ngo ni abapagani, ikimenyetso gifatika kubona tangiye kuja abukubita. Ibi wabikoze ari ndurwaye uburenganzira, ibi wabihoze ari ndukubwishe, ibi wagiye arinde kubera kutasha yano masaha, kubera kutatahaga ya masaha. Turangira turabonana uretse gato ukabona ari kuzamo utuntu ngutwo turi kugaragaza ko arabaho guhangana. Ni ikimenyetso kigaragaza ko urugo rugiye kuja mu manegeka. Icya cyenda kabona umugabo yinjiye mu rugo, yinjiye adakomanze kandi yakomangaga, ukumva sitaye ku mabase n'amasafuriya, kandi ubundi yayakuragaho cyangwa akabwira umwana akayakuraho, cyangwa se akabwira nyina w'abana akayakuraho. Ukabona ibintu biri kwangirika mu muryango, umugabo yataha
za teremusi zamenwe n'ibiki umugore yataha kasanga ibintu byose byahise bijagarara kandi bitari bijagaraye. Kubona ibintu byo muntu, kubona uyu munsi hamenetse televiziyo, ejo ukabona hamenetse teremusi, ejo bundi ibirahuri bikameneka, ejo bundi ukabona isafuriya yapfumutse, ejo bundi ukabona amabase bayabame. Ni ikimenyetso hatitaye kuwabimenye. Shaka gufata inanasi biriya si umugore byagiraho ingaruka, oya. Ni ikimenyetso ko umugabo n'umugore bagiye kuja mu mahane. Akoze usanga rimwe na rimwe ibintu ngiye biri gutesha agaciro, kumva nahuye n'ikigeragezo kimeze gite, ni ikigeragezo bati mbese papa kanaka mushobora, mbene na kanaka bamushobora. Ariko bya bindi ufunga amarangamutima ndagafunga ukaza kubona uko rimwe yari yahuye, cyangwa ukabona habayemo urupfu rutunguranye. Ntabwo mvuze ngo tunyure muri iyo nzira, ahubwo ndikugira inama tugendeye kuri iri somo ry'umunyamigani ngo umutima w'umunyamakenga, ubabwira ngo tajya tugira amakenga, tugarurire bugufi mbere yuko ibintu bigira ute birenga umupaka. Tugira ugutwi ko kumva ibyo bintu, ntabwo mvuze ngo tugira ugutwi ko kurwana, to gutongana no gushihagurana, oya. Tugira ugutwi ubona ikimenyetso, tuvuge ngo niba uri umuntu usenga uvuga uti Mana ntabara ndatewe, wongera amasengesho, umusabire niba uri umugabo, umusabire niba uri umugore, umusabire niba ari mu bana biri guturuka, kubera ko ni ikimenyetso ko urugo rugiye gusenyuka. Icyacumi cy'ikimenyetso kigaragaza ko umuryango ugiye gusenyuka: kurekura inshingano buhoro buhoro zo umuryango wari ufite ku bandi. Kurekura inshingano buhoro buhoro zireba umuntu, yaba umugabo cyangwa umugore, ariko ngo mwari mufite ku bandi. Ukabona nko mu mwaka mwaje gusura rimwe, mukaja gusura iwabo w'umugore, mu wundi mwaka mukaja gusura iwabo w'umugabo. Ukabona mugeze ku mwaka wo gusura ku mugore, ukabona mutangiye kugenda rwanjye rwange cyangwa murasibye nta mpamvu ifatika. Ukabona mugeze igihe cyo kuja gusura ku mugabo, ukabona bitangiye guhagarara nta mpamvu ifatika. Ukabona wamushikirana mwagiranaga n'abandi, naje kuja gusura kwa kanaka, genda nanguro rero, cyangwa si kureba ibyo nibikureba. None uraje gusura undi mugore, ngiye gusubaza akantu kwa papa kanaka ikibazo ko kimeze cyangwa se ko cyagenze cyo bagize. Uraza mu bandi bagabo nanjye ngende, ukabona ntabwo ashaka kuvuga ngo byibuza atange ihumura ry'uburyo wagenda ariko nawe abishigikiye. Ni ikimenyetso cy'uko ushobora kugirayo n'ingaruka nkazirengera. Ni ikimenyetso kivuga ngo urugo rwawe rugiye kwinjirirwa na sekibi ari gushaka guseseka umutwe. Niyo mpamvu iri somo tusoza riravuga ngo umutima w'umunyamakenga uronka kumenya. Iyo umuntu amaze kubona utu tumenyetso tumaze kuvuga tubanziriza ibindi, amenya ko agiye kwinjirirwa. Kandi ugutwi k'umunyabwenge nicyo gushaka. Niba ushaka kuba umunyabwenge, uhita kuraya utuntu dufatwa nk'ari dutoya ariko turi kwinjiza Satani. Ambara ikomeye paji ya 363 kusuba iheruka. Ntabwo umuntu ashobora gutsindwa atatije Satani umurindi, atugururiye Satani amarembo. Uturere twaturembo tworoshe ushobora kuvuga ngo nejo kazakemuka, ejo tukaba tubiri, tuzakemuka uko tukiri utu, tukaba dutatu, bikazageza igihe ukabona byarenze inkombe.
ukabona kubikosora byarananiranye. Niyo mpamvu rero reka dushimire ijambo ry'Imana ritubwira ko burya amakenga aba afite ibimenyetso, kandi mu bimenyetso tukaba tumaze kubona bimwe mu uyu mwene data na mushiki wacu bagezeho. Reka njyewe nawe twubake imiryango yacu, reka njyewe nawe dushimire Imana ko dushobora gukemura ibibazo mbere, dushobora gukumira Sekibi ataratwinjirana. Amakenga aturuka hehe? Aturuka ku kubaha Imana, ubwenge buturuka ku kubaha Imana. Reka njyewe nawe dusabe Mwuka w'Imana adufashe kugira ngo tugire amakenga yubaka, atari amakenga asenya, atari amakenga yinjiza Sekibi, ahubwo tugira amakenga kugira ngo twiyubakire imiryango yacu. Reka rero dushimire Imana rero tunayisaba kugira ngo ibidufashemo, kuko tuno twabyishoboza. Iyo yashizeho umuryango, ubwo yashyiragaho Adamu na Eva, hanyuma bakabaho mu gushaka kw'Imana, nubwo bageze nyuma ntibamenye uko Sekibi yakwinjira, cyangwa se uko Sekibi ntibamenye uko Sekibi yabinjiranye. Reka aya marembo abatubanjirije bakinguye, twe tuyakinge kugira ngo tubeho mu munezero w'ab'ijuru. Icyo nabasabira nanjye ndisize mu izina rya Yesu. Reka dusoze n'isengesho, ubwo twatangiye n'isengesho. Data wa twese, mubyeyi wacu, umaze kuduha inama z'uburyo umunyabwenge n'uburyo umunyamakenga babaho. Byose tumaze kubona yuko ari impano zituruka iwawe. Turazigusabye, tutazisabira gusa, tuzisabira n'abandi bazumva ibi byigisho, tuzisabira n'abandi bazagira amahirwe yo kujya babyumva mu buryo bwo kubihererekanya. Reka ubidufashemo mu izina ryiza rya Yesu Kristo, amen.